Ariko mu bice nka bibiri twari tureba izindi ndirimbo ngo wankuye kure mu mwijima w'icuraburindi, tuba twibutse ibihe by'Imana yadukuyemo. Twari nk'abanyabyaha mu buryo bwose bitavugwa, twari abasambanyi bo mu rwego rwo hejuru, twari abibyi bavugwa bene ibi bizwi no mu muhana bakabimenya. Ariko Imana itugirira neza. Haleluya, amen. Nigeze kugira umupfuko w'urumogi w'ibiro 50 mu nzu rimwe nkagurisha. Nuko ubwenge buva ku gihe, ntitumenye kubara iminsi, ntitumenye uwa mbere no kuwa kabiri no kuwa gatatu. Nari nzi ko umunsi wa kane niwo nari nzi, kubera ko wari umunsi wo kurema isoko. Ariko kumenya kuwa mbere no kuwa kabiri no kuwa gatatu uko iminsi igenda byari bizaravuye ku gihe. Ariko washimwe Yesu. Priye. Haleluya. Hanyuma Yesu atugirira neza, adukura muri biriya byose kubera agakiza. Niyo mpamvu twebwe iyo tubonye kuba bene hano, kandi ntitwaretse kubera kirisi. Hanyuma bizari bihe, ariko Yesu atugirira neza. Ubwo nabwo ni ubuhamya. Tugira ubuhamya bw'ibintu nzavuga nk'ibintu nka 10 na bingahe bikomeye. Tuzadukora ibiterane tukavuga ubuhamya, ariko reka mbabwire nka 2 byibura 3 bitumara tuje mu ijambo. Desire. Haleluya. Cyo ni kimwe. Cya kabiri, iri zuru ryanje ni ry'Imana yambaye. Timoni izuru mfite niryo Yesu yambaye. Naringira irindi ritariri. Hanyuma umunsi umwe turarwana muvandimwe tuvukana, hanyuma ari nko mu masaha 8 z'ijoro, irara rirya ryo ayamariciro. Turarwana nijoro, turwanira mu nzu mu rubimbiro, abibuka mu rubimbiro bararicira rivaho. Haleluya. Mu gitondo baza gushaka izuru ko baribona, barashakisha imbere y'iziko aho twarwaniye, baza kuritora. Baritora ryumye nta maraso rigifite. Haleluya. Hanyuma twagerageje ku baganga biri haruguru iwacu, bo ntibabishobora. Tufata umwanzuro wo gushaka amafaranga nyine murabyumva menshi, tuja ku bitaro. Tugera i Buvira, bazi Buvira basaza barahazi. Ku muganga umwe nka wari ukomeye cyane icyo gihe, n'ubu nimba ari ukomeye Buvira sinzi ngo ni Mamoni, yabaga kuri Murongwe. Tuhageze arabinanirwa, amaraso rifite ryarumye, aragafata agace agaterera mu nyine hajya baza bashira ibintu zose byataye agaciro. Haleluya. Hanyuma anandikira imiti, ifurushi y'ibande n'imiti yo kugira ngo numishe igikomeri, utahe uzomwe iyi miti, wumishe igikomeri uzobona uburyo bwo kuja ku bitaro. Fata igihe cyo kutaha nyine nkoresheje iyo miti abaganga bari bambaye, ifurushi y'ibande uzoza ushiraho n'icafura ute, nuko ya yindi nimara gatatu n'icafura ukubiteho kugeza igikomere cumye ukaja kwivuza. Kugeza amezi 3 ashize maze kuma igikomeri ija ku bitaro. Nageze ku badokiteri bagera kuri 8 Bujumbura. Abadokiteri bose Bujumbura ndabazi. Kagera kuri uyu akananirwa, kanyohereza kuri uyu akananirwa, kanyohereza kuri uyu. Dogiteri w'umunani w'umubembe witwa Simba, ababaye Bujumbura baramuzi, niwe wabigize gutya. Abezira izuru kuri n'izuru rishasha. Naryo nzambwira abacu nkababwira ngo iri niryo nkunda, ni naho nafatiye umwanzuro wo gukizwa. Ndavuga ngo nimona ndakijije, izuru rirakize ribaye nka rizima, noneho nzakizwa, ibyizoga n'ibindi byose nzabireka. Uku niho umwanzuro nafatiye wo kwemera Imana. Haleluya, amen. Hashimwe Yesu wabikoze. Hanyuma iri ni izuru Imana yambaye, iri ni izuru Imana yambaye. Haleluya. Kandi tuba tubivuga kugira ngo abantu bakiririya mu businzi no mu busambanyi no mu bindiriya mugaruke. Twende tuza tubikora kubera amahimba. Niki cyotuma dusubira gutekereza ku hoya. Haleluya, amen. Twongereye ikindi kimwe cyane. Murafashijwe n'ubuhamya twongereye. Haleluya, amen. Kubera ibizo bihe babwira ikindi kimwe hamwe tuganira ijambo ry'Imana kanya gato. Ikindi kimwe gikomeye, kubera ibizo bihe bigoye z'umwijima w'icuraburindi, nashatse abagore babiri umunsi umwe. Umwe mubombora nka none, undi mubombora nk'ejo, bavukana. Umwe umwaso wabo n'undi, umwe mubombora nka none, undi mubombora nk'ejo, bombi baja mu mbere. So ni ibintu byabaye, ariko byari ibihe bya Satani. Haleluya, amen. Cyo ni ikintu cyabaye. Hanyuma sinahunga, sinaja kure, kubera ko nta mutima wari ufite ucira urubanza ko noba nakoze amakosa imbaho. Ndetse aho hari abandiga tufatikanyije nk'umugambi babafana banshigikiye, ndetse bangurira bakanasororera ko nashikije. Haleluya. Ariko abandi bo midugararo yabaye iriya muhana, ibintu byakomeye hirya no imihana, hirya hakujya no hakubahamagaranye, isi yashize, ibintu byakomeye. Ariko je nta karenga nari nashikije. Hanyuma ababyeyi nta kintu na kimwe bari gukora gikomeye, barahamagaranye. Nuko haza ababyeyi b'abakobwa, basanga abakobwa babo barapfukana, babura icyo gukora. Ntibomfata ngo banjane mu mugozi, babura icyo gukora. Bafata ubona nabomboye mbere mu ijoro rya mbere, abariho bandekera, irya kabiri abariho basubiranayo. Haleluya. Nuko ni ibintu nyine nageze ahantu hamwe mwivuga butumwa, mvuga ubuhamya nyine bene uku mu ngambi y'Imbwagiriza. Noneho mvuze icyo kintu abantu nyine barasakuza, barambaza ngo ese, ndababaza ati se ko mugize imidugararo to oya, wa mugore bigeze kubombora wa kabiri nawe ari hano. Ati niyo mpamvu abantu bari basakuje. Sanga ni hatuye uwo twari turi kumwe, twagiye kumuramutsa, dusanga n'umugore ufite abantu 8. Turamuramutsa, atubaza amakuru y'ibihe uko nawe akaza abaza amakuru byari byaragenze gute. Haleluya. Nawe tumubwira nyine amakuru, tumuganira amakuru nyine, kubera ko twari mu bindi bihe, nawe turayamubwira. Haleluya. Yagiye hanze ushize twatuma tukavugana nawe, kubera ko baravukana n'umugore wiwanje, anohereza ifaranga nyinshi. Hanyuma rero tubonye umwanya muremure cyane burije, tuze kuganira ku mwanya mutoya, babwira ibizo bitatu. Hari ibindi bikomeye birenze ibyo, ariko ndashaka kubabwira ko Yesu yangiriye neza. Amen. Hashimwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Yadukuye mu mwijima w'icuraburindi dishura mu muco. Haleluya. Rero bavandimwe, mwumve ko Imana ihari, abakigendera muri bene ibyo babireke baze mu muco. Reka tusome ijambo ry'Imana Rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, tuganira akanya gatoya hanyuma tuze gutanga umwanya. Rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo sura ya 2 duhere kuri 3 tugeze kuri 5. Duhera aho ngaho, dushaka duhera kuri 2 tugeze ku murongo wa 5. Haravuga ngo nuko rero mwana wanje komerere mu buntu ubonerwa muri Kristo Yesu, kandi izo banyumvanye mbere y'abahamya benshi bimenyesha abantu bo kwizerwa bazashobora kubibwira kubyigisha abandi. Ufatanya nanje kwihanganira imibabaro kuko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Ntawaba umusirikare kandi ngo yishire mu by'ubu bugingo ngo abakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Ku murongo wa 5 haravuga ngo kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu bikino ntahabwa ikamba keretse arushanijwe kuko bitegetswe. Katuwasubiremo aho. Haravuga ngo kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu bikino ntahabwa ikamba keretse arushanijwe kuko bitegetswe. Amen. Twongere dusome muri ico gitabo sura ya 4 murongo wa 6 tugeze ku 9, naho honyine gusa dusoma tuganire. Haravuga ngo kuko njeweho maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, gihe cyo kugenda kwanje gisohoye, narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, bisigaye bikiwe ikamba ryo gukiranuka iry'umwami wacu umucamanza tabera zampa kuri urya munsi, nyamara sinje jenyine ahubwo nabakunze kuzaboneka bose. Amen. Murongo wa 9 aravuga ngo gira umwete wo kuza hondi vuba, Dema yaransigiriye kuko yakunze iby'iki gihe cya none aje i Tesalonike. Kreskenti nawe yagiye i Galatiya, naho Tito yagiye i Dalumatiya. Luka niwe wenyine ukiri kumwe nanje. Amen. N'ayo magambo tugiye kuganira mu mwanya muto, hanyuma tuje mu gitaramo n'amasaha aragiye. Tugiye kuganira ku musirikare mwiza wa Kristo Yesu. Ku musirikare mwiza wa Kristo Yesu, cyangwa kumaramaza muzuru rugendo. Amen. Kuba umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Amen. Amen. Hari inshingano abasirikare bagira ni zibiri, ari abasirikare b'isi n'abasirikare batoye uru rugendo ni zibiri. Haleluya. Iyo umuntu yatojwe kuba umusirikare agakora training cyangwa formation, akiga agahabwa amabwiriza ya gisirikare, akava muri ibyo agahabwa intwaro nk'umuntu wahawe amabwiriza akaba umusirikare, iyo yazingatiye bakabona arabikwiriye neza, baza bamuheza intwaro bamwaminiye nk'umuntu bahaye amafunzo. Haleluya. Iyo neza bamaze kumuheza intwaro, bamuha ibintu bibiri: bamuha gucunga umutekano w'igihugu n'ubutunzi bw'igihugu. Haleluya. Nibyo ahawe kurinda umutekano w'igihugu n'ubutunzi bw'igihugu. Nibyo. N'umusirikare rero wa Kristo ni bibiri: icyo urinzwe kurinda n'ubukristo bwawe, kuburinda ukarinda n'ubutunzi bukurimo, kurinda ubukristo bwawe ukarinda n'ubutunzi bukurimo. Pawulo we yabivuze neza, aravuga ngo izarinda muyanje ngo nabihinduye igihombo, ngo aribwo gutunga Yesu Kristo. Ibyo nakundaga ngo nabihinduye nguko kw'amase, ngo kubera gutunga Yesu Kristo. Haleluya. Nibyo rero, ariko hari ikintu gikomeye, ari we musirikare. Turaza kuvuga amoko y'abasirikare bagera nko kuri batatu cyangwa bane, tuze kuvuga umusirikare umwe gusa wa Yesu Kristo, hanyuma turangize. Haleluya. Hari ubwoko bw'abasirikare. Ubwoko bw'abasirikare ba mbere ni abasirikare baza bita ba desata. Ba desata ni abantu bananiwe akazi, ni abantu bananiwe igisirikare, ni abantu bananiwe umurongo wa gisirikare, kubera ko igisirikare nyirizina, icyo bita igisirikare n'itegeko ry'igisirikare n'itegeko. Burya abantu bananiwe igisirikare, abantu bananiwe igisirikare, bananiwe igisirikare, barakinanirwa, nta kindi cyabananiye. Si training yabananiye, si na formation yabananiye, n'itegeko ryabananiye, ni umurongo ngenderwaho wa gisirikare wabananiye. Abo nta mabwiriza bagenderaho, bagenda gusa, nibo baza bita ba desata. Ubwoko bwa mbere ni ba desata, ni abantu batagendera ku murongo wa gisirikare, ni abantu badevye umurongo, ariko bacikanye ibikoresho, bacikanye ibikoresho bya gisirikare, bacikana n'imyenda ya gisirikare, kandi abo nabo baragenda bakora ibitangaza. Bene Sekewa ngo bagaza bagera aho bageze, ngo bagasengera abarwayi mu izina rya Yesu. Twumvanye Pawulo mu izina rya Yesu, twumvanye Pawulo, ngo abarwayi bagahaguruka. Dufite abantu rero bacitse, bari bacitse, bacikana ibikoresho. Dufite abantu ba desata bacitse, bacikana ibikoresho, baha bakora ibitangaza ariko batari ku murongo. Abo si abasirikare. Turamaramaje, uko turamaramaje. Amen. Abasirikare rero ba kabiri ni ba demobe, ni abantu barekuye, ni abantu bavuyemo, ni abantu batanze imihoho, ni abantu barekuye, ariko abo basigaranye imyenda, bamwe basigaranye n'intwaro, ariko ni ba demobe, ni abantu bavuyemo, ni abantu batakiba mu kazi. Dufite abantu rero mu itorero ba demobe, batanze imihoho, barekuye, bavuye mu kazi, kandi abo tubana mu materaniro ya buri munsi, ariko ni abantu bavuye mu kazi. Abo basigaranye iki? Haleluya. Bamwe bafite n'impano, bafite n'impano, bafite n'impano, ariko ni abantu bavuye mu kazi, bafite n'impano, bafite, baza basengerana abarwayi, baza banabwiriza, baza bakora n'ibindi, ariko ni abantu bavuye mu kazi, ni ba demobe, basezerewe. Amen. Abandi rero ba gatatu ni abasirikare ba dispo, ni abasirikare nabo ni abantu bari aho batari mu kazi, harimwo ba biyongozi, harimwo abo ngabo nabo nta kazi, nabo bari aho, nta mirimo bafite, nta mirimo bafite. Bani baheze umugisha. Ni abantu badafite imirimo, barimo ingeri zose, ni ba dispo, nta kazi, nta kazi, nta kazi, nta kazi. Mu itorero barahari ba dispo badafite akazi, nta kazi. Haleluya. Uwa kane rero n'uyu nguyu niwe twavuze, ni umusirikare wa Yesu Kristo, ni umusirikare uri mu kazi, ni umusirikare ufite amabwiriza, ni umusirikare wa Yesu Kristo, ni umusirikare uzi icyo gukora, Umusirikare uri maso mu gitondo na nimugoroba ni umusirikare muvura ari tayari. Habageke ni umusirikare wahamagawe uzi icyo yahamagariwe gukora. Simuturanze ari tayari. Ni umusirikare uri maso. Ni umusirikare uri maso. Haleluya. Gwatangije urugendo Siyoni ijuru kumana n'ubwizirana ikomeje kuraba urugendo rukomeje kuba rurerure nyamara si kubwacu tuyicamo Mwami Yesu ni utuyobora. Twatangije urugendo ruje Siyoni ijuru kumana n'ubwizirana ikomeje kuraba urugendo rukomeje kuba rurerure nyamara si kubwacu tuyicamo Mwami Yesu ni utuyobora. Amen. Amen. Uwo muririmbyi yavuze neza aravuga ngo twatangije urugendo ruja ibwami kuma. Haleluya. Ariko aravuga ngo yavuze neza ngo aravuga ngo abasore b'imigenda ngo bazirukanga baruhe ariko ngo bategereje Uwiteka bazasubizwamo imbaraga ngo bazatumbagira mu kirere ngo baruhutse ubu babonye umwami wabo. Aravuga ngo nimba twarasiganywe n'abagenza amaguru bakadusiga wese tuzobasha gutanguranwa n'amafarashi. Amen. Niba warasiganywe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe wabashute gusiganwa n'amafarashi. Abasore b'imigenda baziruka baruhe ariko abategereje Uwiteka bazasubizwa imbaraga bazatumbagira mu kirere baruhutse babonye umwami wabo. Haleluya, haleluya. Paulo rero arandika aravuga ngo nuko rero mwana wanje ukomerere mu buntu ubonerwa ngo muri Kristo Yesu kandi ngubyo wanyumvanye ubimenyeshe ngo abagabo bo kwizerwa ngo bazashobora kubibwira abana. Aravuga ngo udufatikanya naje kwihanganira imibabaro ngo nguko bikwiye umusirikare ngo mwiza wa Kristo Yesu. Udufatikanya naje kwihanganira imibabaro ngo nguko bikwiye umusirikare mwiza ngo wa Kristo Yesu. Aravuga ngo ntawaba umusirikare ngo namara ngo yishire ngo mu byo ngo abakinejeje uwamwandikiye umusirikare. Amen. Ntawamagwa mu gisirikare ngo yishire mu byubu abakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Abantu bahamagawe gukorera Imana kubera iki bari mu kuvangavanga, kubera iki bari mu kuvangavanga. Ariko niba warahamagawe gukorera Imana ushaka woreka ibindi. Amen. Ugakorera Imana uvuyeyo umashije. Naomi yavuze neza watungutse marembo y'i Betelehemu ngo abantu bari kubavuga ngo uriya kwasana Naomi kwasana urya mukecuru w'abagino ngo baramuyoberwa. Aravuga ngo mwanyobewe. Aravuga ngo iryo zina ngo ryari ryanje ngo kiba mu kibanza cy'Imana ngo kiba mu masezerano y'Imana. Ariko aravuga ngo niki munyitira uwo iki uwo ntakiriwe. Tawaba umusirikare ngo namara yishire mu zubu ngo abakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Niba warahamagawe gukorera Imana, korera Imana. Muri byo yaravuze ngo azidi sana, muwongo azidi sana, izo washoye mu gukora. Reka kuvanga. Niba arahamagaye ngo umusirikare wa Yesu Kristo, korera Yesu Kristo. Amen. Nuko kandi abasirikare bitwaye neza bazahabwa amakamba, bazohabwa ingororano ku munsi wa nyuma. Hari ingororano. Abantu bitwaye neza bagatwara ibyo kwizera neza, bagatwara ibyo gukira, bagatwara ibyo kwizera neza bizukuri, bazohabwa ingororano. Amen. Paulo rero avuga haya, ariko yandikira Timoteyo amubwira ibya nyuma kugira ngo babonane. Aramubwira ngo jeweho ibizaje ngo maze kumera kibisukwa ku gicaniro. Aravuga ngo igihe cyo kugenda kwanje kirageze. Aravuga ngo narwanye intambara nziza, ngo narize ibyo kwizera. Aravuga ngo bisigaye ngo mbikiwe ikamba, ngo ijye umwami umucamanza utabera ngo azampa kuri urya munsi. Ariko aravuga ngo sije jenyine, ngo nabihanganiye ngo bakagera ku iherezo bazobona amakamba. Zanje maze kumera nk'ibisuko ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanje kirageze. Aravuga ngo narwanye intambara nziza, narize ibyo kwizera, bisigaye mbika ibikamba, ibyo umwami umucamanza utabera azampa kuri urya munsi. Ariko aravuga ngo nyamara sinje jenyine. By'ukuri bavandimwe, nitwitwara neza tugatwara izo kwizera neza, tuzobona amakamba. Nitwitwara nk'abasirikare bari mu kazi batwaye ibyo kwizera by'ukuri, bataha bareba hirya no hino, bativanga mu bindi, tuzobona amakamba. Imana nifashe kandi tuganze. Amen.